inama y'umunsi. Nabonye mu buzima nta kintu kingira kamaro kizana keretse ukirutseho. Nugera naho unagwa uzaguja imbere aho kugusubira inyuma. Nuguja imbere byibuze uzamenye icyo ugiye kugwira. Nta consistency, nta guhozaho, ntuzarangiza. Wigira ubwoba bwo gufailinga, wigira ubwoba bwo gutsindwa. Ikizamini kibaye ari iki? Ku rupapuro hari utudomo 9 ugomba guca uturongo 5 gusa ugahuza utwo tudomo kandi ikaramu itavuye ku rupapuro. Ni ukuvuga ikaramu itavuye hasi. Nta bundi buryo wabikoramo atari ukujya just out of the box utabanje gutekereza. Nawe rero wigira ubwoba bw'intekerezo, fata igihe utekereze. Ntugira ubwoba bwo kurota cyane, ariko wibuke ko inzozi zitagira intego, zihora ari inzozi gusa. Reggie Jackson was the first player in the major league in history. Reggie Jackson yabaye umukinnyi ukomeye mu mateka y'isi muri baseball. Jackson yatsinzwe inshuro 2600 muri kariyeri ye, ariko uyu munsi isiramwubaha. Igwa ari kuguja imbere. Fall forward. Thomas Edison, uyu wavumbuye ampure z'amashanyarazi ziducana mu ngo zacu, yatsinzwe inshuro 1000. Yagerageje inshuro 1000. Experiment 1000 zose zanga ubuvumbuzi bwe butarabasha gutanga icyo ashaka. Failed experiment ni ryagerageza ridatanga umusaruro. Edison yagize failed experiments 1000 zose zanga. Kubera iki? Kuko ku nshuro y'1000 na rimwe ariho hari itara ribasha kwaka. Fall forward. Gwa ari kuguja imbere. Buri failed experiment uzagira nawe, ryagerageza uzakora ugatsindwa, n'intambwe ikwegereza ku ntsinzi. Fall forward. Gwa ujya imbere. Tsindwa ujya imbere. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buzima uzatsindwa. Byakire. Uzahomba, uzagera aho ari wowe ubwawe ugomba kwihobera. Ntawe ufite ukubwira ngo ihangane. Uku ni ukuri, no doubt. Nta gushidikanya. Byemere. Uzasenga, usenge, wongere usenge, ndetse ukurushaho gusenga bari kurushaho gutsindwa. Kubera iki? Kuko utaragera ku nshuro y'1000 na rimwe nka Thomas Edison. Hari imvugo y'abahanga, umugani proverb ariko iri mu Cyongereza igira iti, if you hang around the barber shop long enough, sooner or later you are going to get a haircut. Nukomeza kwisiragiza hafi ya salon de coiffure, vuba cyangwa kera birangira wiyogoshesheje. Bivuze ngo nawe nukomeza kwisiragiza hafi y'intego yawe, hafi y'insinzi, hafi ya purpose yawe y'ubuzima, nukomeza kuyiruka inyuma, uyica imbere, uyica inyuma, vuba cyangwa kera uzashyira uyishyikire. Niba udatsindwa bisobanuye kutari no kugerageza, bivuze ngo nudatsindwa na rimwe nuko ntacyo uzaba waragerageje. Kugira ngo rero ubone icyo utigeze ugira mu buzima, bigusaba gukora icyo utigeze ukora na rimwe. Ibaza aka kanya ubaye uri ku gitanda cyawe cy'urupfu, uzengurutswe n'imyuka, amajwi, ghost za unfulfilled potential. Amajwi n'imyuka bikwibutsa ibitaragezweho byose. Amajwi y'ibitekerezo utigeze ushyira mu bikorwa. Amajwi y'impano utigeze ukoresha. Urakaye, utengushwe n'ubuzima, ushaririwe. Ayo majwi arimo akubwira ati, wakabaye waradukoresheje ariko ubu twese tujyanye mu mva. Uyu munsi ndashaka kukubaza, wumva ari amajwi angahe azagusura cya gihe cyawe nikigera? Ikeneye byinshi kandi byinshi biri muri mwebwe. Just fall forward. Gwa ujya imbere. Bamwe muri mwe mufite impano, mufite amafaranga, abandi mufite kwihangana, abandi nabo bafite urukundo, abandi nabo bakagira ubumuntu. Ese ni iki wowe ugiye gukoresha icyo ufite?
ubuzima bwawe nta na rimwe buzaba inzira iharuye. Uyu munsi sindi kubasaba kwizera ibyo mvuga byose, yewe sindi no kubasaba kwemeranya nanjye, ariko ningira icyo mvuga ukumva gishobora kugira icyo kigufasha, just use it, ugikoreshe. Niba hari ikintu kimwe nabonye, nuko utazigera ugira free problem moment in life, cyagihe uzabaho udafite ikibazo na kimwe mu buzima bw'imbere ndetse n'ubw'inyuma, ndavuga mu maranga mutima no ku mubiri, iki gihe cyo ntacyo, iga kubyakira. Ya dushobora gupima ibiro bitandukanye, uburebure burutanwa, amabara y'uruhu adasa, dushobora kugira stati mu bukungu zidahura, I mean ibyiciro by'ubudehe bitandukanye, imico itandukanye, ariko hari kimwe twese duhuje, icyo kintu ni igihe. Icyuri cyo cyangwa se icyo uzaba cyo gishingira ku buryo ukoresha igihe. Ababiliyoneri n'abafunguza beggars babandi basabiriza ku muhanda bose banganya amasaha 28 y'umunsi. Abashaje, abato, abazungu n'abirabura twese dufite amasaha 28 buri munsi. Ntiwahagarika isaha, yewe umunsi nawo ntiwawusubiza inyuma ngo ukumvire, ariko icyo wategeka, icyo wabasha gukontrola ni uburyo uwukoresha. Bivuze ngo nubwo time is unstoppable, ariko iri controllable. Igihe nticyahagarikwa ariko cyagengwa. Icyo nakubwira, ubuzima burahinduka. Uyu munsi ushobora kuba uri hejuru, ejo ukisanga hasi. Ushobora kuba wishimye ariko ejo bikanga. Muri iyo minsi ubabaye rero, icyo gihe cy'umwijima niho umuntu akurira. Hari ikintu bita comfort zone. Comfort zone ni hahantu ugera ukumva uri comfortable, uratuje, uri comfortable mu mutima no mu mubiri, uranezerewe, ufite amahoro, urabona buri kimwe kimeze neza, hahantu utavunika, hahantu utaruha, nta kikubabaza. Ariko baravuga ngo comfort zone is a beautiful place, but nothing grows there. Comfort zone ni ahantu heza, ni ubusitani bwiza, ni igihe cyiza cya kindi ugeramo ukumva ntiwakivamo, ariko nta gikurirayo. Bamwe muri mwe namwe murashaka ubuzima bworoshye, murashaka kurya mutavunitse, gutsinda mutize, muri comfort zones mudashaka gusohokamo, mudashaka kuvamo, ariko mwibuke ko nubwo haryoha nta gikurirayo. Get out of your comfort zone, musohoke muri zo comfort zones zanyu niba mushaka iterambere. Inama y'umunsi. Nitwa Claudette Nsengimana. Mboneyeho gufata uyu mwanya ngo nshimire mwebwe mwese munkurikira muherereye mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko mwebwe mukunda inama y'umunsi. Imana ibahe umugisha. Nanagusaba wowe utarakora subscribe, uyikore, ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu Gifaransa, kugira ngo ujye ubasha kubona notification mu bambere igihe cyose na uploadinze ikiganiro gishyashya kijye gihita kikugeraho mu buryo bworoshye. Kandi niba wumva hari igitekerezo ushaka kunsangiza, either gushima se ikiganiro wumvise cyangwa se hari icyo unenga cyangwa se hari icyo wumva twakongeraho, ujye unyandikira muri comments, njye mfata umwanya nkazisoma. Commentaire mwampaye kuri buri nama y'umunsi mwumvise ndazisoma, kandi nshimira cyane buri wese ufata umwanya we akambwira iki inama y'umunsi yumvise mwigishije. Imana ibahe umugisha, reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha.